twiteguye neza kuko cyangombwa ni ugutangira murabona ko ikipe yose yaba tuzajyana bose bahageze barinjira kugira ngo tugiye muri control bityo dutangire urugendo turizera kugerayo ku gihe icyo navuga ni iki kitujyanye cya mbere gikomeye tugiye ku rugamba si urugamba rwa Rayon Sport gusa ni urugamba rw'aba sportifs bose ni urugamba rw'igihugu kuko gutsinda uyu mukino bifite icyo bivuga hazaba ruturi zakinirwa ino byaduha amahirwe menshi yo kuba twakuramo ikipe tukajya mu matsinda urumva rero ko ari urugamba igiye ku rugamba ntabwo ugiye mu isoko twariteguye abakinnyi bariteguye abatoza bariteguye ubuyobozi buriteguye umukinnyi utashoboye kuza ni Youssef nk'uko mwabyumvise kuko yaravunitse igihe twakinaga na Kiyovu ariko bamusimbuje Mugisha François ku buryo n'abagiye gukinira intamba mu rugamba ikipe nationale y'i Burundi bari muri Cameroun bazadusangayo byose birateguye ubwo ni Emmanuel na Majariwa so ikipe iruzuye turiteguye ugisigaye ni urugamba ruzaba ku wa gatanu match zaba ku wa gatanu saa mbiri z'ijoro tuzakora ibishoboka byose kugira ngo tuhakure intsinzi kugira ngo match izakurikiraho izatworohere mu rugendo rwo kwelimina iyi ekipe tugiye gukina nicyo nababwira hanyuma president hari abibaje wenda kuba giye muri ino staff ndetse n'abakinnyi muri rusange ntabwo twabonyemo Dr. Mugemana Charire abantu bagiye bavuga spectacle zitandukanye kuri koti yanyu nk'ubuzi bwa Rayon Sport ku kimwe mu baganga asigaye amwe mu baganga yasigaye kuko ariko muremera ko hagiye undi hagiye undi hagiye ukiri muto hagiye kuko ari ubushobozi nubwo bwatumye dutwara abantu bake birumvikana ariko uwo twatwaye ni ukenewe cyane kuko dukeneye cyane ugorora imitsi urwana n'imvune iyo biza gushoboka twari kubatwara bose ariko twatwaye uwo nguwo kuko niwe twari dukeneye cyane nta kibazo kindi kirimo ni ukubera ko ubushobozi bwabaye buke tugatwara umwe ubuyobozi rero bwahisemo uwo nguwo nta kindi kibazo gihari hanyuma perezida mesaje mwaha abakunzi ba Rayon Sport bagiye gusigara hano i Kigali biteguye umukino wa gatanu ni iyihe mesaje ni ukudushyigikira kudushyigikira kuba baturi inyuma abasenga bakadusengera abandi bakadushyigikira nk'uko bisanzwe sinzi niba hari aho bazashobora kureba ku mateleviziyo haramutse hahari bazahaba ari benshi bazakomeze kutuhereza mesaje zitwankuraja ziduha imbaraga ahasigaye tuzagaruka batwakire uko bizaba byagenze kose nicyo nababwira ariko tube turi hamwe twese nk'abakunzi ba Rayon Sport nubwo tuzaba turi kumwe ku kibuga ariko ndanabizeza ko hari abandi bazava muri Cameroon bazava n'ahandi bazaza ku kibuga kugira ngo badushyigikire tube turi kumwe rero basigare badufatiye iry'iburyo nk'uko bavuga mu Kinyarwanda murakoze kino impuzamahanga so uko ikipe rero imeze mu by'ukuri abasore barahari bameze neza
selection mutoza yakoze twanyuzwe nayo mu byukuri ikizere cyo turagifite kuko nubundi katumaze imitsi kwitwara neza kandi mu byukuri kwibanga tuzi rya Lyon Sport dusanzwe nubundi ku Rwanda mpuza mpanga dufite uburyo twitwara neza wakongera ko uyu munsi twagizemo n'abakinnyi beza mu byukuri yaba ngiye yaba n'abafana mbona mu byukuri dufite ikizere yuko tuzitwara neza mu kindi hanze wanze hanyuma tubonye mushikiriza ibirango bya equipe kapiteni rwatu bya Burundi ndetse na nabandi bagiye cyangwa ngo kupeza equipe mu batumye iki niki mu buhanga inshingano tubanje guha president wa Rwanda bigaragaza yuko nubwo bagiye nk'umuryango wa Lyon Sport ariko bagiye bagagara igihugu bazitwara neza bariheshe ishema duhandetse na kapiteni ikirango cya Lyon Sport nk'uko ari kapiteni wa Lyon Sport kugira ngo nubwo azaba arimo asimburanya gana agisimburanya na kapiteni wundi mu gihe cyo gusuhuzanya nko kumubwira ngo ugende uhagarara abareyo uhagarara abakunzi ba Lyon Sport nk'uko uri kapiteni tubatumye kugenda gukora akazi tubatumye kugenda kujya kumwiza mu byukuri kugira ngo abakunzi ba Lyon Sport kwa gatanu nibura nyuma ya saa mbiri nyuma ya saa yine umukino urangiye tuzabe twishimye by'umwihariko we mati uri mu benjenze amasiko ko hari naho yihekezaga hanze y'u Rwanda wagiye kuri imikino yayo iyi kipe Lyon Sport urabona bishoboka ko yakuramo irira ribengazi hanyuma ikaba yagira mu matsinda nk'uko muri kuyarota birashoboka cyane nubwo bikomeye kuko yaba alidal bengazi yaba n'iyi ekipe bakinye kakameka ugiranyije ku mateka zifite Lyon Sport ifite amateka ari hejuru yayo kuko iyi ekipe ndumva ni ejo bundi niba atari 2008 2019 niba ntibaza ni ejo bundi wajya kureba kuri Palmares wenda ishobora kuba ari ekipe ifite ubushobozi gukora ama ekipe yo mu butayu bwa Sahara n'ama ekipe akomeye afite ubushobozi bw'amafaranga icyo gihe rero wagendera kuri ekipe nka Lyon Sport ifite ubushobozi dufite ubushobozi neza bwo mu kibuga ikindi wareba ku bakinnyi dufite abakinnyi beza dufitemo n'abakinnyi bafite experience ugiye kureba nk'ubu ngubu niba dufite rwatubyaye ubushize ubwo twajyagayo yarahari twari twatangiranye parcours master yarahari twatangiranye parcours wajya kureba Etienne Zinga Ruvumbu ni umukinnyi umenyere aya marushanwa yayakina arayazi Ogera yarakinnye ari bugari mu by'ukuri equipe dufite ujyanye na experience bafite kongeraho staff uyu mutoza mukuru ya Men's Fan dufite aza ya marushanwa cyane mu by'ukuri equipe dufite au niveau technique cyangwa se ku buryo bwo mu kibuga ni kipe itanga icyizere navuga yuko ugereranyije nk'uko wari ubivuze n'ikipe y'ubushize ubwo twari mu matsinda harimo wenda difference kuko wenda iriya ekipe yasaga nk'aho imaranye nk'imyaka itatu cyangwa ine zarerema nkeya nshyashya ariko mu by'ukuri wajya kureba uyu munsi wa none dufite ekipe nziza ikomeye y'abasore bafite imbaraga yaba abo bafite experience bakuru ndetse n'abato bafite icyo navuga nk'ubunararibonye cyangwa se tara exceptionnel cyacu ishobora gufasha ekipe mu kibuga hanyuma ni tusoza n'icyo wabwira abafana basigaye hano mu Rwanda n'iki wabasaba nk'umuyobozi wabo n'ubundi ikintu cya mbere ni mbaga gusaba abakunzi ba Lyon Sport basigaye ndabanza gushimira kwanza aberekeje ikipe kuko murabonye barahari hari n'abandi bari buve muri Kenya icyenda bazaguruka ku munsi w'ejo njyanywe n'abandi bazaturuka i Tripoli muri Libya nabo bazaza gushyigikira ikipe ya Lyon Sport ndetse n'abandi banyarwanda bazaza bari kumwe na kapiteni wa ekipe nasionali Harun batubwiye yuko rwose bazaba bari kumwe na Lyon Sport nk'abanyarwanda bose muri rusange icyo rero nasaba abakunzi ba Lyon Sport ni ugukomeza kwiba hafi byagiye bigaragara ko mu minsi ishize kugira ngo yaba uru rugendo uretse kuba Skol yaradufashije ku kigero cya 70% ariko indi 30% ni abakunzi ba Lyon Sport ni buri umwe wese abigizemo uruhare iyo ntambwe rero ahangaha niho urugamba rutangiye icyo nabasaba ari amasengesho abakomeza kudusengera basenge hanyuma kandi n'abafite ubushobozi bakomeza kugira ngo ubungubu twakizeho uburyo bwo kugira ngo duherekeze aba bahungu dukoresha akanyenyeri kacu 72 ugahitamo rimwe Confederation Cup kugira ngo aba bahungu tubashakire icyo bakagombye ko bari gusiga mu rugo abantu bakomeze babikore turimo turategura uburyo kuwa gatanu tuzereka abakunzi ba Lyon Sport tuzabashakiraho tuzarebera umupira muri rusange kugira ngo tube turi inyuma iyo ekipa izaba iri gukina nubwo tuzaba tutari kumwe nayo ku kibuga ariko nkeka yuko imyiteguro nigenda neza tukayereka abakinnyi tukayereka kapiteni uburyo twiteguye bazumva yuko batari bonyine mu kibuga icyo rero nabasaba ni ugukomeza kwiba hafi bagakurikirana gahunda abashoboye no kuyisengera bakomeza bakayisengera cyane ku buryo tuzavara dufite insinzi yaba ku rwego rw'igihugu kuko tugiye duhagarara igihugu ndetse yaba ndetse no ku rwego noneho rwa equipe nka Lyon Sport n'umuryango mugari wa Lyon Sport.